abantu babatereta adashaka kuryamana nabo ehe akakubwira ati ngenda gukubita mpaka usohotse muri ishambre mwishure mwishure waje hano waje kugira uti hari abantu bakubitwa akamati ngenda gukubita paka ndagukubita kandi nafunguye nimbwa zanje nusoka wirukanka zirakurya zirakurya ubwo rero ngo ubari joro nuwariraye joro ibarwa niba utarigeze urari joro byihorere ukinjira mu kazi utakoze icyo nzi cyo nabo baravunika nibavemo rero urakoze kuko umugabo ukubita umugore umuntu mwawe afite imyaka 20 amubwiza umuntu ukamubwira ati ibisimbi kunze byamunanira ubwo mugafata shwa ya nyuma ariko hari ikindi kintu kimwe bira bintu byo kuvuga ngo ndi mwiza mfite ikimero ngondeye neza mfite abana beza okay bira hari umumaro wabyo kubibwiriza mu rusengero ntabwo byubaka ubwiza bw'imbwa ntibuyibuza kurya ama uri mwiza ariko warase warasenye ahubwo uri mwiza urubatse Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Murakoze cyane reka nshimire imwe mudukurikiye ku Manuro TV mba ikaze ku biganiro byacu na kanya keza tuba tugize mu buryo tuganira n'abantu batandukanye abanyabigwi cyane cyane tugaruka ku buzima bwihariye isi ndetse n'u Rwanda rwacu tuba tugenda tunyiramo mu buryo bugiye butandukanye ni Impanuro TV ndi ari Pasifika Kwizera remember to subscribe kuri channel yacu kandi by'umwihariko reka dufate kano kandi tubanze dushimire uyu mubyeyi ngire ngo ushobora kumubona gutyo kumvura munsi yaramamaye cyane muri sinema nyarwanda mu minsi yashize gusa sinzi ibyo aturijemo muri iyi minsi mugiye kubimenya na kanya keza rero tujye kuganira nawe wowe ahuri udukurikirane kandi usobanukirwe byinshi reka tumuhe ikaze abanza abibwire kugira ngo muze kumenya umuntu mugiye kuganira ninde nyuma yuko tugiye gukurikizaho ingingo nyamukuru y'ikiganiro cy'uyu munsi karibu ku Manuro TV mama murakoze cyane ngira ngo utangire kugira abantu badukurikiye muri rusange bamenye umuntu tujye kuganira uyu munsi ninde nitwa Kizimana Lucy ego ekeyi nkaba mbirubavu eh ntuye mu makoro tuye mu makoro yarakuyobotse iyi nzobe ntiri guturuka iyi ni corona ni corona corona niyo guhinda iyi nzobe ariko ngira ngo uranayisanganwe yenewe n'ubusanzwe bona mbere ntaribi hari izina amazina ugiye umenyekanaho biturutse n'ibikorwa agiye ugaragaramo uyu munsi ayo mazina hari abantu kubonye gutyo ukabona barakuzi barakwibutse gutyo akibaza uyu muntu ninde nagira ngo umufashe uyu muntu asobanukirwe neza ayo mazina nayaye nakinye nitwa Ange nyina nitwa Riziki nyina nitwa mama Shakila nakinye amazina menshi ariko filime nkunda cyane nkunda numva nkore izina ni filime nakinye nitwa Ange ndi mushiki wa Ndahiro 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 uriya muhungu ukina muri Stimet yego bamwita Nick Emmanuel ni imisi myinshi cyane yenda abantu ntabwo bari kubona muri sinema ntabwo abantu bari kukubona mu bikorwa bitandukanye da movie industry hano mu Rwanda uhugiye mu ki uri mu yemishinga muri iyi minsi oya ntabwo nigeze ndika sinema turi gukina n'ubundi gusa nubwo turatarashyira ama product yacu hanze ariko turazifite nyinshi tugiye no gushyira hanze ubwo abakunzi banjye banyitegure hari filime nyinshi turi gukina hari filime nyinshi nyinshi cyane hari nk'ebyiri zamaze kujya hanze hari itwe kiryambeba hari itwa kutiga mbese no banyitegure vuba bitarenze nk'ibyumweru bibiri ndaba nashyize hanze bashonje bahishiwe cyane iraza gusohoka mu buhe buryo iraza gusohoka iriho iki iraza gusohoka ibumbatiye iki kugira ngo dutere amatsiko abanyarwanda n'uburyo kibwo kwikurikiranamo ubu bibasangize nk'impfubyi zigira ibanga nayo ikinnye ndi umuhemuka sibyo noneho ndagaruka nkina mu kiryambeba nkinamo ndi umukobwa banekesha ngo umugabo uce inyuma umugore yego kandi burya si byiza kunekesha umugabo kuko umugabo ni umuntu mukuru n'ubundi baramushatse ari umuntu mukuru nanone nongera gukina kutiga biragatsindwa kuvuga ngo ntagomba nzi gusoma ariko nkajya gusomesha kandi fagitire n'umugabo wanjye bayazanye fagitire n'urupapuro rw'umwana wanjye rwacitse mu ikaye umuntu akambeshya bigatuma urugo rwanjye rujya mu kaga nyine bivuga ngo hajeho za iga turagira ngo dukangurire abantu ko bagomba gusoma imyaka yose waba ufite wasoma yego
kuvuza iby'abagabo n'abagore turaza kubigarukaho cyane uyu munsi yo gusoka ni filimi zaza y'ururerekane cyangwa ni filimi zaza irangira nk'izo zari zisanzweho mbere oya nagaruruhererekane ni mbese twakinnye turayirangiza zose zirarangira icyo kora dufite n'indi iri seri iri hafi yo reka mbe mbahishi rubavu uyirimo rubavu yimeremo neza cyane uyu munsi hari ibazo by'amatsiko abantu bafite kuri wowe uyu munsi urubatse ntiwubatse bimeze bite ndubatse ndi Marie mfite umugabo ariyo mpamvu izina ryanjye mumbishe ko mvuga ngo nitwa Hakizimana Rusi umugabo wanjye yitwa Hakizimana noneho nirindi ubwo nanjye irindi rikazaho madame Hakizimana chef turagushuhuje tunashimira ko mwaduhaye umwanya ndanamukunda cyane ndamusuhuje umugabo wanjye nkunda uramukunda cyane ni gakiya cyane uzabona umudamu cyangwa se umupapa ahagarara akemeza ko akunda umugabo we mu ruhame mwebwe mufite ibanga mwihariye naho hanini cyane nshaka kuza ko tuza kugarukaho cyane biturutse ko wagiye ugaragara muri sinema kubijyanye n'ubuzima bwite bw'abantu bugenda bugaruka no muri sinema cyangwa n'ibindi bikorwa rusange ariko wavukiye muri rubavu cyangwa uhari nkuko wahaje kwatura gusa avukiye ubundi uzanze bro na amateka ntabwo navukiye okay sindavuga ngo sinavukiye muri rubavu ariko navukiye mu ntara y'uburengerazuba navukiye mu cyahoze ari commune Kayove ndahava tujya kuba ahahoze ari commune Gitesi kera yego ubu ni Karongi yego nza kugaruka hano nyine ariko ubwo rubavu ubwo ni Rutsiro ubu ntuza yitwa Rutsiro yitwaga Kayove niyo Rutsiro duhana imbibi na rubavu yego biroroshye rero kuva muri Rutsiro kaza muri rubavu okay ubuzima bwari bumeze bute rero ahantu hari igihe akenshi ngira ngo abantu batagize amahirwe yo kuvukira ahantu hitwa mu mijyi rusange cyangwa ahantu hazwi nko mu mijyi ikomeye ngo wavukiye ku Gisenyi mu mujyi wavukiye ahandi hantu runaka muri ubwo buryo uyu munsi munafite amatsiko mu buzima wo kuriyemo bwari ubuhe yenda tuvuge ngo umuntu ashaka kubona gutya akavuga ati yenda n'umuntu avukiye mu mafaranga kuba nasa nayo yanayavukiyemo anyway tumara amatsiko tunatere courage n'abantu bakiri muri bwa buzima bugoranye cyane uyu munsi biyumvemo ko ejo hari ikintu gishobora kuzavamo bitewe n'inzozi yagize bikamufasha kuzigeraho bitewe uko yagiye akura njyewe navutse mu muryango w'abantu munani abahungu batanu n'abakobwa batatu ariko sibwo ndavuga ngo iki ntago bwari ubuzima bworoshye yego ko ntandukana n'ababyeyi banjye ntago bari bapfuye ariko navuye mu rugo mfite imyaka 10 yego njya kuba muri famiye y'aba mama biza no kuba ngombwa ko njya kuba i Kigali mu Nyakabanda narahakuriye naho yego nza kugaruka biba ngombwa ko numva ko ntagomba kuba muri famiye bitewe n'ukuntu nari mfashwe arabana menshi wowe wizera ngo ohereje umwana kwa nyirarume cyangwa kwa nyirakuru ngo abayeho neza ariko ntukurikirana ubuzima bwe ariko nyuma bikazaba ibibazo nza kwisanga nkora akazi ko mu rugo ariko nako nakazi yego kubera ko wakoze akazi ko mu rugo naragakoze ubita barwese amadu nakoze akazi ko mu rugo ariko ngakora neza gusa mu kazi ko mu rugo ndakomeza umuntu none uri kundeba akora akazi ko mu rugo komera ntucike intege nyuma ya biriya duhura nabyo kuducyurira ntacyo tuzageraho ntacyo uzimarira Imana izi aho uzagera yego yewe ni ubuzima ni burebure mana si bunahera he koko ubuzima ni bwinshi nagiye nanyuze mu buzima nigeze nifuza uzi ko nigeze mba mu mujyi wa Kigali noneho banyirukana nabagakimicanga umuntu atsora saa sita z'ijoro genda wambwa akazi we nta nicyo uzimarira uzapfa udakize nkawe uryama kuri matera nkandi yego ndagenda ndarira ndasenga ndavuga ngo mana wazampaye ukwezi kumwe mba mu nzu mu mujyi wa Kigali noneho narangiza nkapfa ukahita wimfira ati kahita mpfa ariko mfite ahantu mba ndya nywa ngata ariko Imana izi byose ko nigeze mba mu mujyi wa Kigali nkubamo nkubamo imyaka 3-4 mbayeho mbese Imana ihabwe icyubahiro birakomeye cyane hari uburyo buri umwe wese aba yibaza cyane cyane ku bakozi bo mu rugo ni byiza ko hari ukubwo ubuzima bubayemo bunakugoye uyu munsi ukaba hari ahantu ugeze byagiye binagufasha kukugira uburiwe ni irihe somo ni ubuhe buzima abakozi bo mu rugo babamo abantu batazi ariko abakozi bo mu rugo bagakoye kuba babwigiraho bukazatuma baba abantu b'abagabo nabo bakoresha abandi n'abagore baba cyane njyewe nakoreraga umumama yarafite umugabo w'umukinnyi
yarafite umugabo w'umukinnyi arangije aramubwira ngo namusanze mu cyumba. Imagine noneho kumva ngo umwana w'imyaka 13 yasanze umugabo mu cyumba. Nareraga abana babiri b'incuke bakurikirana, ngomba kubamesera nkabatekera, nkamenya ko bariye n'umugabo akarya. Yego. Nuno sisi ko umugabo yampamagara ambwira ngo ngwino mu cyumba unsasire. Mm-hmm. Ndavuga mabuja yambwiye ko ntagomba kuzaza mu cyumba. Ankubita urushyi ngwa mu ntebe. Ndangije mpita mpaguruka ndiruka. Arambwira ati umunsi nagura ibundarire mu rugo. Mudamu we yacuruzaga mu isoko rya Nyarugenge ni kera. Soko rya Nyarugenge rikiriho ntago ndi umwana cesha kangwe. Noneho umudamu atashye yatashye nka saa yine asanga ndi guteka, umugabo ntiyarahari wenda arafite ibyo yagiyemo. Igihe aze aravuga ngo umukobwa aransuzugura mwirukana. Yansohoye iryo joro ndibuka na ntago nari nzi Sodoma, ubu sinzi ngo hasigaye hitwa Marembo. Sodoma na Gomora hariya Gikondo, oya Gikondo, uvuye mu Gashyekero ugaruka hino hari ahantu bita ku Karambo na hano Majerwa, mbese hano hitwaga Sodoma. Niho hantu nageze, umumama arancumbikira, ariko saa sita z'ijoro. Imagine umwana w'imyaka 13 asohotse mu nzu, wowe uri umubyeyi ufite abana nawe uri kubyara wumva ko bazabaho, eske uba wumva ko umwana agiye? Ikibazo gikomeye cyane. Barananyambura, mbakoreye amezi atandatu barakwambura, banyirukana nta n'igiceri cy'icumi mfite, n'imyenda yanjye nari nameshe nyitwara mu gikapu. Yego. Ikintu nshaka kubwira, nshaka gukomeza umukozi, aho kugira ngo sobuja azakugira agatebo akwanduze sida cyangwa se agutere inda kiri umwana mutoya, ku mwana w'imyaka 13 bari hafi kujya mu mihango n'aba barayigiyemo, ikiruta va muri ako kazi. Niyo warara muri regore, ariko mu gitondo ubuzima bwawe bwakomeza. Icyo kintu nicyo kintu numva cyambayeho kintera ubwoba. Undi ikindi kintu cyambaye kikantera ubwoba ni umumama ankubise urushyi ngo asanze ndi konsa umwana we. Oya, nta mabere ndamera. Byagenze gute se? Kurumva ari ibintu bikomeye cyane, gusa ari ibintu byateye gutyo birizana nta mpamvu yabyo? No. Ni ukuvuga ngo njye nari ntaragura imyenda, aribwo nkihagera nambaye ikanzu icitse. Yo. Noneho aje asanga ndi kumuzembagiza kugira asinzire. Umuteruye gutya? Gusa afite umugabo usobanukiwe, afite umugabo mwiza. Yagiye no kumvuza icyo gihe kuko yankubise urushyi ndakomereka mu maso. Ari urushyi rumwe? Rumwe. Wari ufite imyaka ingahe icyo gihe? Nari mfite imyaka 14. Aho navuye hariya bashaka kumfata, aho nagiye gukora ha kabiri. Bashaka kugufata? None se uwo mugabo urumva niba yarambwiye ngo njye kumusasira nkanga akanyirukanisha, yashakaga iki? Shakaga gahunda. Rero n'ubu ngicyo nkwijeje ni uko umukozi uvuye iwanjye menya nta handi yashobora. Umukozi kukubuza agaciro ka nirinda kumubuza amahwema. Nirinda nabo n'abantu. Ni ukuvuga ngo winjiye ku kazi ko mu rugo ufite imyaka 13? Oya, ninjiye mu kazi ko mu rugo mfite imyaka 10, kuko nacitse iwacu mfite imyaka 10. Wabacitse kubera iki ubundi? Kwanza tubanze mbere yuko tujya kuri urwo rwa kabiri, kuki wacitse ababyeyi bo mu rugo ukajya gukora akazi ko mu rugo? Ngire ngo byawe tumye utagira n'amahirwe yo kugera mu ishuri. Ntabwo byari byiza ko mbivuga, ariko reka mbikubwire. Nta kibazo, come on. Njye navutse mu muryango w'abantu umunani, kuko natangiye mbibabwira, abakobwa batatu n'abahungu batanu. Mama mumenya yari umubyeyi witonda igihe namenyeye ubwenge, ariko papa yari umusinzi. Sinzi nimvuga gutyo ushobora kuza kubyumva nabi, kuko njye navutse simbizi, sinzi uko nabivuga. Ukuntu papa yari ameze nta ukungana, ntabwo nigeze nambara umwenda wa data. Ntabwo ugize wambara umwenda papa yakuguriye? Za papa arankunda, za mama arankunda. Ibyo byose nabyambitswe na bakuru banjye na basaza banjye bari baragiye gukora akazi wenda runaka. Ariko ntuze kumva ko navutse mu muryango ukennye. Oya, nari navutse mu muryango ukize ufite aya w'abakungu, niko bavuga, babita abakungu jumba ngo abantu bafite amakahwa, bafite ariko papa yamaraga kunywa inzoga akagabira akagira gute, dusiga ahantu hato cyane. Mana we, sinzi ukuntu nahavuga. Kubera kwizihirwa akavuga ngo karakarimo nakakwihereye. Yego. Rero ukuntu yakomezaga kubita mama amugira nabi, yageze nakubita mama mukura amenyo y'imbere abiri,
mama yavukaga mu muri gitese nyine urabyumva papa ari umu nyakayove ubu ni rutsiro mama arahukana mama nsiga na ntago nari mukuru kuko nyima yange nta abana benshi bahari hari umwana umwe gusa noneho agiye kunsiga yamfunditse ibiceri ijana na makumyabiri ku gitenge aragenda aravuga ati ndananiwe ndumva mbese ubuzima burananiye mama aragenda ndibuka umunsi mama nsiga nibwo yambwiye ngo menye umwana bakuru bacu bari baragiye basaza bacu bakuru bari baragiye bitewe umutekano muke wabaga mu rugo igihe mama agiye njye numvaga ko ahantu mama avuga twajyaga kubasura icyo gihe babagaho bisi gusa ako nkajya ntekereza mutwe nkavuga ngo ahantu twacaga ndahazi nubwo mama yagiye nzamusangayo papa atagasinze akasa n'abagore kandi twabaga mu cyaro ntabwo twari tuba mu mujyi murumuna wanjye ntabwo yari umwana ntumva wenda ngo n'akana gato nahekaga oya ntabwo mama yari gukora ikosa ryo gusiga umwana ariko hari ikindi kintu ntabwo ari kumujyana kubera ko twebwe papa iyo wajyanaga umwana yagusangaga bikaba ibibazo yaravuze reka musigire ibye nanjye ngende ukwanjye ndabyibuka twaturutse papa yatashye yasinze araryama aryamye nijoro umwana narayimuteguye ndamubwira turajyana turi bugende kureba mama njya ahantu atuye ndahazi icyo gihe narabyutse ukwezi kuranshuka tubyuka saa munani twinjira ishyamba ryitwa magaba riba muri rutsiro uva aho ngaho twari dutuye hitwa mu rugamba mu buhonongo bwa rugamba noneho twasohotse ishyamba nka saa kumi za mu gatondo mwarirayemo tugenda nijoro njyewe nibeshye umuntu umwe yarahadusanze bano bantu n'abatunzi ko babita bajyane aravuga ati mwabana mwe muvuye he ati baba barabicira hano simbizi ariko arigendera nawe nta kindi yari gukora icyo gihe rero njyewe na simbizi ko nabikubwira papa nawe igihe akangukiye yaje adushaka rero bisi yahagurukaga hano muri sinzi ukuntu bahitaga aka karere sinzi uko kitwaga kera niba ari Gisenyi niko kitwaga ino yari komine perefegitura Gisenyi byashoboka papa bisi yahageze nka saa tatu saa yine noneho papa namubonye ari guturuka nk'iriya natwe duhita twurira imodoka nta mafaranga dufite twageze mu Gisiza umukomva yaradukuramo tubwira ati mukore hano turebe ko mutujije imyaka tuhakoze nyine asanga no kurenga aduta mu Gisiza twavuye ahantu bita mu Gisiza sinzi niba uhazi cya Rutsiro tugera irubengera mu isoko Karongi yego ariko mbere yuko tugerayo twaciye ku Ibumba ahantu ntabwo nzi ukuntu icyo kigo cyitwa dusanga abanyeshuri bari gufunga noneho umuntu wari utuzi wahigaga ahita dukorera valise umva abana biriwe bagenda iryo joro n'umunaniro n'inzara adukorera valise aduha 200 iyo mbyibutse ntabwo mbikurura ariko njya mvuga ngo mana ushimwe uhabwe icyubahiro ukura mu ivumbi cyangwa umuntu wari ubushambagara wa mwana wari warwaye amavunja wa mwana wari uzi ko atabaho akabaho ibyo mvuga nabisubiramo cyangwa n'umuryango wanjye wabikubwira twageze kuri mama twikore kuri ya valise hari kwa gatanu ndabyibuka mama yahise aturika ararira muzanye nande muturutse hehe ninde wabahaye ivalize duhita tumubwira ati umukobwa twamusabyiremo biramubabaza ibyo bintu bya valize byagiye no mu rubanza
ivuga ngo unkorerera abana varize gute wowe ugatega noneho bo bakaza namaguru namaguru ariko icyo nakubwira cyo nuko buri wese afite amateka njewe rero iyo niyo ntandaro nyigera iwabo wa mama naho basa nk'abadutoteje yego ubone ko dutoteza nge narabacitse nibuka njya mu mugi natwaye imyenda mu ndobo ndobo zino zisanzwe se zino ndobo z'imikondo y'ibyuma nari ngemuye busa umwana wo mu cyara afite imyenda ingahe sibiri nibiri nari mfite na kamambiri za umoja z'umutuku ndazikunda buri kamambiri zinyibutse ikintu ndangije nzishyiramo ndagemurira umuntu kandi ngiye kugemurira ndangije mfata indobo nyihereza umwana twaduturanye iyijyana ishyire mama umubwire ko nasigaye mu mugi ndi buze ariko mpita ntangira ubuzima bw'umugi gutyo nari mfite imyaka icumi uba winjiye mu kazi ninjiye mu kazi mfite imyaka icumi ndabanza nkorera abantu b'abana beza yari umupolisi imana umu umugisha bamwitaga buturusu yabaga ku kibuye aho ari hose isaha imana imu umugisha yego aza gupfusha umudamu ye ntabwo ari gukomeza kungumana n'umwana w'umukobwa n'umwana we yaramaze kwitaba imana cyokora abo yariraga bari bahari njyewe nkomeza ubuzima ndatoroka njya i Kigali rero i Kigali niho nahure n'ikosi njya gukorera uwo mukinnyi w'umupira sinibuka ikipe yakiniraga ariko yabaga ku Kimicanga yambwira ngo ninjye mu cyumba nkabyanga yabikubwe nk'inshuro zingese ubwo eshatu ubundi nta mabere nari ndamera nifite imyaka 13 umva ukiri muto cyane nari muto hari ukuntu abagabo buriya baba mu ngo imana ijye bababarira bagira push itari nziza bakunda guhatiriza kandi ibintu bitari byiza ibintu bitari byiza ibintu simbizi imana ijye nanjye mfite umugabo pe ariko nawe nanyumva imana izamfashe yo daimon ntizamwinjije daimon reka tumukandagire kuko yagurije benshi kuko njyewe hari igihe kimwe icyo gihe maze kuva ku rugo rwa mbere ngeze ku rwa kabiri rwa mbere rwo banyirukanye saa sita z'ijoro nta kintu igeze antwara urwa kabiri noneho niho satani ihagurutse arakora sasa najyaga kuva twabaga ni bahita mu gashyekero mu gashyekero yego hakunda kubura amazi hari ahantu simbizi niba wenda ububyara azajya muri bya gikosi gikondo hariya mu gihe hafi yo kwa Kayiranga noneho njyewe bambyutse agasa munani z'ijoro ngo njye kuvoma mu gishanga saa munani z'ijoro umwana utabyaye njya nibaza abantu bafite imitima saa munani z'ijoro umwana imyaka icumi ngo nyibyuka ujye kuvoma amazi ubwo namaze nk'ukuzuza na cumi n'umwe nkajya kuvoma mfite ubwoba nkadaha mfite ubwoba noneho bajya batubeshya ngo hari inzoka ngo zavuye ku irebero ngo zitoroka ngo zitoroka ahandi abasirikare baba ngo nziramire ngo n'ibiki navomaga nzi ko uruziramire ubwo rugiye kumira nshuti yanjye yari na mwene wacu none uwo muntu uvuga ati ngeze kwa mu rugo bagiye kunjyana mu ishuri ariko ibintu bankoresheje imana yo mu ijuru izaba babarire sibyo uwo mudamu niwe bankubise ngo niba ngo nari ndi konsa umwana w'amabwabwa ngo amabwabwa yarakugiranije n'imbwa se n'imbwa ngo umwana wanjye ngo wari ubonye ngo ashaka amabwabwa kandi ntago yita aya aba mama twisubireho turi abana babi ntituzi no kureba kure umuntu mwene wanyu akugiranije n'imbwa icyakora umugabo we yaje yanguriraga imyenda umugabo we akafata abana agiye kubagurira hari igikondo nyenyeri twinjira mu isoko nanjye akangurira ya myenda bagahita bayitanga bagahita bayiha abandi bakayitanga mwambara imyenda icitse none najya muri salo ngiye gushyira nk'ibijya ku meza agahita avuga ngo iki kikobwa ntabwo cyumva mbese ngo ntibamugura imyenda ejo wavuga iki nkawe wavuga iki imyenda bayitanze kandi umuntu ashaka kwambara neza wavuga iki nawe twahuriye rimwe imana igira neza uwo mumama imana imubabarire twahuriye ndi kuva muri Simba supermarket nawe ari kwinjira mvuye guhaha nawe agiye ngo ariko ndakuzi ndavuga nta hantu nzi ariko nawe yari yamenya ngo ndakuza mbwa nta hantu nzi genda gutya nawe mboneraho gushimira umupapa narwaye malariya ni tifoide ya arangije bambyutsa mu nzu banjyana mu gikoni cyari inyuma mu gikari reba umuntu utoga urwaye malariya uzi ukuntu malariya njye nkunda no kubira icyuya n'ubuzima busanzwe
none harimo mama nakundaga gudu amasabune yenda gushira w'umukene warutaye inyuma ari bazase wa mukozi baramwirukanye byagenze utaca hano igipango cyari cyaraguyeho gato twahingaga ibigori araza nibaraje kureba isabune nibari ngiraje kureba ntabyo nzi hageze asanga ndikuni habanzaniye ibijumba nababwira ko nshaka ibijumba ruzi hari umurwara marariya kumva ari kinashaka kurya banzana ibijumba n'inanasi ariko byananiye kubirya naratangiye kubambuka mu kiganza umu mama kubera iyo tifoid ahita agenda yiruka nkabwira umu papa ntibakiriho ariko nyuma nigeze njya kubasura yarashaje cyane yitwa yahaya atuye hariye mpageze ba aramubwira ngo hari umwana ugiye gupfa kandi ararwaye n'umukozi wa mugabo yarayoboye sinzi cyo arashinzwe nibo baje banjyana CHK namaze amezi atatu muri CHK CHK urimo maserum muri miki papa nawe kuko ari umusinzi yarantanze atangira kujya baza umwana wanje ko batanyoherereza iki amafaranga yateza akazi Kigali papa donc warakoraga amafaranga bakoherereza ababyeyi yateze akazi Kigali bakamubwira ko bambuze kandi baza ahantu mba bazi ko narwaye ndi no muri CHK kandi ari bene wanyu ni bene wacu turaturanye n'ubu ngubu gutya neza ikinzi cyo ubuzima bw'umuntu buri ni long story it's a long story yes nuvango rero njyewe naje kugira nk'agahenge ngize imyaka 15 naje kujya gukorera undi muntu bampererekanyije kuri wa mupapa bampaye undi muntu wabaga mu biryogo hari hafi ya Rwampara uwo muntu niwe washyize mu ishuri kambwira tuzajya ugenda ukorengana n'abana banjye uzajya ugenda wige ugaruke ku ishuri naravuye iwacu niga mu gatatu primaire narahize ngira sixième primaire ngo nari n'ikizamini cya leta uwo mupapa waje gupfa abana be bajya hanze nyine urumva njye ntibari kunjyana ntabwo nari uwabo ariko ndabashimira nabaho bari hose niba nambo narafite abana bitwa bamireye bafite abana bitwa bakoloneye imana izabaha umugisha mbega ibintu byiza we nuko wagiye mu ishuri nuko nagiye mu ishuri menya gusoma no kwandika menya kugira gute ntanakomeze hari abantu ni kwa kundi imana ivuga ngo icyo uzaba ntawe kiki muragendana niyo byagenda gute ariko ijambo ry'imana kuvuze nishobora guhinduka ariko ari ijambo nshaka kuvuga ko n'abakozi bo mu rugo bagira koshyo naje guhura n'umwana w'umukobwa ankura ahantu nari meze neza ambwira ko ari umwana w'umukire ngo ho ningeri wabo azamfata neza nahanjyanye mu buraya rero ntongeye kwicuruza ku mugaragaro agukuye ahantu waryaga neza wowe uri n'ikigo rya ahubwo tuzatera imbere gute utakorera amafaranga njyewe ndi umwana w'umukire twebwe tuba muri etage turya tutavunitse nanihenura cyane mfata ibintu byanjye ndagenda iryo joro twaraye tugenda umujyi wa Kigali wose ariho nifuje ngo wazampa ahantu ndara ukwezi kumwe narangiza nkipfira umuntu akwiye ngo kujyanye muri etage so bisomo rikomeye cyane ku bantu by'imwe ko abakozi bo mu rugo cyane cyane bizezwe ibitangaza n'abantu batazi babonye bwa mbere cyane bakikura amata mu kanwa njyewe yaraje twakundaga guhurira ahantu njya gufata amata y'umwana hambwiye ati ariko mbona uza gufata amata y'umwana nanjye mbaje gufata ayo kwa papa turi umukozi wacu baba yampa amafaranga mbeshya naho nindaya no agafite n'ahaba iriwo mureza harangije yitwaga Claudine arambwira ati tugende ngende umwana wa kanaka izina rya se nararyibagiwe uyavuze umukire wo muri karitsi nabigeze nijoro twagiye muri sine twirwa twicaye muri sine kwishyura ijana kureba igihinde no kureba iyindi yayibanzirizaga yabaga ari ijana ubwo twirirwa tubireba twasohotse nka saa tatu z'ijoro zisohotse ati rero nugushaka aho turara iwacu bakinze turarara he nubwa mbere rero ngiye kurara hanze turarara he arambwira ngo turareba ahantu turara ubwo nibwo natangiye ubuzima noneho bukakaye nushaka ko mukomeza nzabukomeza ko tutangiye none ntago bwarangiye n'ubuzima buteye ubwoba turabunyira mu muri makeya uvumva ugiye kurara ku ikarito ku ijoro rya mbere imbeho ya nijoro kurara utiyoroshe kurara utariye wiri utariye utazi ngo ushobora kuba urajya hehe etaje byagenze gute sasane noneho icyo gihe hashize nk'ukwezi twangara gutyo
rimwe akambesha ngo tujye kurara kwa musaza wanje tukagenda ni kuba type twagera bakanga no kuducumbikira gerega no kumusaza nabyo bisaba igikundiro ushaka kwanya niba nakugure byo bakanga bamwe bakabona ndi numwana gutyo gusa imana izikurinda imana izikurinda cyokora nza kubona umumama umwe nino umuyobozi singombwa ko muvuga n'umuyobozi ukomeye cyo giye akoraga muri minidike muri minidike anjaniwe ndakora ntangira gukorera ibihumbi 15 ku kwezi yego none se yenda muri izo stories aho ngaho wabimazemo igihe kingana iki uri bo muri ese utagira ahantu ho kuba uzi nabimazemo nk'amezi 5 Nese wajya kwifuza ngo amahondara wabimaze mu kwezi kumwe cyangwa icyumweru kimwe oya hari giye twajyaga tujya hari abantu batazi ngo umusigi ni iki umusigi bino abantu basigaje mu ma restaurant mu rugo hehe hose anatandukanye yego wowe utuye Kigali urabona igeze ku isoko rya Nyamirambo usa nk'uwegera hino usa nk'ugaruka kwa Gisimba hari ahantu hari ruhurura urura ibirimo ibintu by'imyanda yo mu isoko n'amarestora hose baza kugura koze hari abana bari batuye aho singombwa ko mbavuga ntago ari byiza kuko batugiriye neza bari abana b'impfubyi batagira ababyeyi baradufata itegeko waruhari kugira aho harare wagombaga guhaha ushaka kugure ibiraha nushaka kugure iki ariko uzana icyo kurya uraryama nta kibazo yari ikarito se yari ahantu mu nzu byari oya hari mu nzu ariko murara ku makarito yanyu cyangwa se no ku myenda yanyu mwaguze ngewe nari narakoze ubuka ko nari nagenze nguruka henshi nari mfite imyenda najyaga nsasa imyenda yanjye nkiyorosa igitenge cyanjye cyo gukenyera ariko Imana ikuraha ntiyagira umuntu none aho ubabaye Imana ishobora kugukura ahantu nanjye ndi umuntu ukoresha abandi iyi saha mfite umugabo yewe sinzi uko nabivuga nanjye ndashima Imana kandi nshimira Imana ko nanjye mfite abandi bantu ndera ku giti cyanjye ndinda bwa buzima bubi ubwo buzima bw'amezi 5 uri ku muhanda utagira ahantu kuba ni yeshusho wabonyemo ni hari ikintu runaka ushobora kuba warabonyemo aho hantu buri wese agomba gufatamo akanacyitondera kugira ngo hato ejo kitazaba ku mwana we cyangwa se ku mwana wa mugenzi we kuko turi kubaka u Rwanda twese twifuza kuzabamo n'abacu bazabamo bifuza bishimye bitewe n'uko twarwubatse niki kintu wabonyemo aho hantu kugira ngo kibere abandi bandi somo badukurikiye muri kano kanya ni ukuvuga ngo ngiye ikintu nabonye hano hanze hari abantu batagira umutima bari hatiresi umugani wabo abenshi nta mutima bagira ariko hakaba n'abandi bantu bagira umutima ndibuka njya kuva muri buri buzima hari igihe nari ndi kugenda naciye ahantu gatatu hari umuhungu wacuruzaga arambwira ngo ngwino nkubwire yari umucuruzi yacuruzaga ari amunyakabanda kuri umwana muto ubuzima buzakugeza he ambwira ati wacu ni mu ngororero nitwa Eridofonse njyewe ndi umusore sinabana nawe ejo bana avuga ko nkugirira nabi ariko nkwemereye mu gihe uri gushaka akazi nkwemereye ikintu cyo kurya cya buri munsi ugize kurya saa sita ugize no kurya nimugoroba ndakuremeye ariko hari igihe yancakiye akazi nawe abwira umuntu ati mfite gashiki kanjye ananyita mushiki we aho hantu rero niho navuye njya gukorera uwo muntu w'umuyobozi ariko mbere yaho uza baroko defense badukubitaga ngo turindaye z'abana ntaje ngo nabaze umwe umwe ngo byagenze gute byagenze gute kubera icyo uri hano buriya hari ikintu ngaya aba bantu b'inzego z'umutekano mbere yuko wiruka kuri mayibobo yisange n'ubugwaneza n'usange uyiha igiceri cy'ijana mubaze ngo ni iki gitumye wicaye hano mu muhanda oya kwanza nanakihorera mwereka umutima mwiza mwereka umutima mwiza uje wurutse ku muntu n'imodoka nta imodoka zagiye zigonga tubona bagapfa ehe ariko wowe njye urumva ikose nari naranyuzemo navuye kwa papa navuye kwa papa ari umuriro njya kwa iwabo wa mama ni umuriro sibyo ngiye no kuba muri famiye Kigali n'ubundi ntibimpiri ni faya uhungirwa none ndaje wowe utangiye kunyiruka nka ngushinzwe umutekano ntago tubihakanye polisi ziratureberera
ushinzwe umutekano w'abava bakagera ndabuba kuko baturinda kwicwa uruwozo cyangwa nibindi ni no kuduhote ariko nibaje batwe begera abo bana bamenye ngo mbese uyu mwana ko yaje mu muhanda nuwahe nuwahe se kuki yaje hanga nuko yaje hano muri utera gufata umwana ukajya kumufunga erega niba twebwe abana turi babi n'ababyeyi bacu batunanira nabo sishyashya nabo sishyashya cyo nicyo kintu rero nakubwira mu buzima busanzwe njyewe n'uyu mwana wo mu muhanda n'ahantu ntuye babikubwira ndabubaha kwari abana bananiye ababyeyi kwari n'ababyeyi bananiye abana byanga byemera byo byanga byemera muri abo bantu babiri harimo umwe mubi ukoma ikingo akomeneye uko murushya akomeneye ingasire urumva nge rero nyuma yashimira umugabo wanjye ndamukunda no nuko yankunze azayo mateka yose yose yarayaze waciye mu buraya waciye mu biki bibiki ariko ibyo byose ntabyiteho akagukunda niki hari umwana w'umukobwa watanze ikiganiro yitwa ngo ntabugi budakeba Gisele ariko bamwita Dorcas twarabanye oya yego ko twarabanye kukibuye he twarabanye turi abana batoya ariko ni kuri Imana ishimwe kuko yarakijijwe kandi natwe twahuye n'uwiteka Imana iduhindura ubuzima sibyo ariko Imana yo mwijuru ifite ukuntu igihindura amate kuzasuzugura umuntu nari umuntu tarapfa ngo bamushyireho itaka wewe menya ahubwo se na nyuma yo gupfa umuntu azazuka burushatse ntiwamusuzugura kuko ntuzi igihugu azazukiramo cyangwa n'isa azajyamo niyo mpamvu rero njye mvuga ngo yisa twicaranye umubyeyi wanjye papa naramubabariye kuko papa yarankomerekeje ariko naramubabariye burundu mama we sabakuru nawe yitabye imana ariko yitabye imana ngeze ku rwego rwo kuba namushimisha nakoze duke ariko nubunya nibaza ngo mama yaba kiriho biba bimeze bite okay so era twavuga byinshi cyane ubwo buzima hari ukuntu waje kubuvamo nyuma yo kuva kuri uwo muntu wagiye kuri aho muri Minedike ukaza kwisanga wageze ku rwego nawe rwo kuba watekereza kuba ku rugo ukaba umubyeyi ubereye urwanda ntago ese wagize ngo navuye muri urwo buzima bwa muri Minedike njya kuba ku rugo erega ingo ni nyinshi zisenyuka hari igihe isaha ufite umugabo mwasezeranye ariko ufite n'uwo mwatandukanye mutarasezeranye ufite n'uwo mwabanye amezi abiri ubuzima bw'umuntu nyine rero bambona kubwiye ngo ni igitabo ni igitabo kinini cyane kinini cyane ariko navuye nje nabaye i Kigali mba mu Ruhengeri mba i Kibungo mba ku Kibuye urumva ahantu hatandukanye ahantu hatandukanye urumva ni ibintu byinshi ariko ikintu njyewe nshatse ko tuvuga nona nkomeje umukozi wo mu rugo nona uri kunyumva yere kumva ibyo sebuja amubwira cyangwa yere kumva njye nta nubwo wanantoteza ubukwanza mba nguha amaboko yanjye nawe ukampa amafaranga yego afazara kugira ngo tubahane ngo ukorere neza kuko hari n'abakozi nabo batari abana beza ahemuka mwagiye mwumva hari inkuru nagiye numva niba atari ukuri ko hari abakozi bisha abana barahari harakozi batwabaga babandi ngire ngo hanini bituruka hanini ku mibanire yabo n'abakoresha babo yego icyo nemera cyo rero nuko njyewe rwose rene febiri seri imana nta nitakura umuntu uzasuzugura umuntu tishingiye ku byo nabonye nabonye amaboko mito nta kure cyane habaye imana itakura ntaho nta nahita kugeza nta nahita gukura ngo gusubize hasi hari abanyuze muri ibyo bari ku mugabane w'i Burayi hari buri muri Amerika hari buri muri Aziya hari abari muri Australia badukurikira cyane baba baranyuze muri ubwozi ariko bakaza kwisanga muri ibyo bihugu bataze no gusoma no kwandika ibyo nabyo ugiye bimenye kuko ari abantu bajya i Burayi cyane cyane tugeza ko umuntu ajya i Burayi cyangwa se akajya mu buzima bwiza kuko yize amashuri menshi kuko agize gute ariko ngira ngo nawe ubaye urundi rugero rw'abantu bamwe bashobora kuba bari njyewe muri ubwo buzima ariko uyu munsi bakaba ari urwego bariho runaka rufatika iki nemera njye ngiye kukubwira nuko ubwo buzima wowe uri gushaka kuvuga ngo Amerika nawe warema Amerika yawe sibyo se hari umuntu ubaye mu Rwanda ufite ibyishimo kurenza umuntu uri i Burayi hari umuntu uri i Burayi ubabaye kurenza umuntu uri mu Rwanda erega Imana yaguteye iteka
ngaho wambara ibicocero wahambarira inkindi ukanagiye unatambuka cyane bakavuga harakantu nabonye kuri WhatsApp ngo baravuze ngo sinzakira umumama yicaye hejuru y'imodoka nyine nawe bitewe n'ukuntu bari baramuvuze yarayiguze ayicaraho aca muri quartier aravuga ati reka nanjye ntanga ubuhamya ku Imana arahantu yanjye yagize neza yankuye nanjye rero ndashimira Imana iraho yo mu ijuru hari abantu bajajinga abantu ugasanga umuntu ngo uriya ntiyabyaye uriya ntiyize umwana si imodoka si n'amashuri ni Imana ituruka ku Uwiteka ngo ni umwandu Uwiteka nawe urabyuka ukumva ikiremwa kiri kugenda mu nda ugisuzugurira umuntu ute sasa ugisuzugurira umuntu ute uhereye ku cyubundi urinda gujajinga umwana w'umukobwa ngo ntarashaka hari aho bakopa abagabo ukaba warafashe kereduka ukayishyura uwakaba yarayifashe akayarya barangiza bakajya hariya bakirama igihe cye nikigera n'abafite n'imyaka 90 azamubona akora ubukwe atambagire ndetse akore nibyo utari warakoze ku cyo giterambere zaba ryaraje ibe ngo sinibuka izina neza ariko ari mwe mu bakungu bayoboye isi ubuzime bwahindutse ageze ku myaka 50 na umva kandi imagine ariko ngo ari mu bakire ba mbere ku isi kandi icyo gihe ngire ngo yari surwa umwe nawe yari surwa umwe yikoreraga n'amatafari n'ibiki byose ariko icyo nacatse kukubwira nuko wisuzugurira umuntu niba none aha niba nariye nkaba nambaye iki gitenge niyo kumva kuriya wambaye ibicitse yanze yese yanze kubyambara bifite niba uri intwari genda ufate amariba y'atanu ufite uyabagabanye none usanga yagurishije uvuga ati uriya muntu ntashaka kwambara ariko uricara ukavuga ngo uriya muntu ntabwo ariho wowe se uriho watanze watanze iki oya ni iki watanze mwana wata rero urumva hari ahantu hatandukanye ubaye za kigali ubaye za kibuye ubaye za ruhengero ubaye za gisenyi ubaye za he hose ubuzima bwe bwaje gufata umurongo bigenze gute uza kuva ati nanjye ndi kumwe na Kizimana wanjye nkunda so bwari uruhe rugendo bwari ubuhe buzima wari umaze kunyuramo kugira ngo ufate icyo cyemezo gihamye akwemere nawe uko yagusanze nuko ari n'ubuhamya bwawe bwose abwakiremere kubara nawe njyewe rero ubuzima bwanjye njya kubushyira ku murongo nabaye mu gakungu nta muntu uba mu gakungu utagira amagambo wayavuga kugira ngo urye bene njyewe ndi bugusebye bakangaburira ikindi uri mu nsuzugure wangaburiye birakureba ariko umuceri nawe usasiye nanjye igifu ndi gutura umubi nk'abantu rero hari igihe cyageze mbona amafaranga makeya ntangira gutangira kwikorera ubona kashe wari uzitoye wari wazikoreye nazikoreye niba ntaka imitwe ariko nayo yari ayanjye nyafite ku mufuka ndibuka mfunguza konti bwa mbere nayifunguje muri banki populaire ndangije nshyiraho 2020 umukobwa ufite 2020 ari muwe mwaka ubwo 2007 yari me wari gukubita n'umuntu ukajya kumuvuza ufite musaza wanjye nkunda nkurikira cyane yitwa Sam ndamukurikira naramugisha inama ku kintu cyose ndamukunda cyane bro ndacyagukunda n'abandi ndabakunda musa urakunze ariko niwe twabanye mu buzima cyane abandi bo bari bakuru nta kintu twari kuvugana ariko ndibuka navugize 2020 ndangije ndamubwira ngo aya mafaranga tuyakoresha iki telefone zari zaraje byibuka telefone nyinshi zaje 2003-2004 nibwo abantu batangiye kugira amatelefoni batandukanye bari bafite amatelefoni ba burugumestre siko babita baburu none nkajya amubwira ngo tugure telefone ati gatsindwe n'Imana telefone se uzayihamagazanye akundagira hano twaje mu mujyi wa Gisenyi mara iminsi itatu ducumbika kandi dufite 2020 dushaka uburyo tuzaba tujya gukodesha inzu ku musozi y'3,000 ku kwezi amezi 5,500 tangira gushaka ikintu cyo gukora ajya mu tekinisiye n'ubu ni umutekinisiye none nanjye ntangira gucuruza nacuruje amashu mu isoko bita Nyakabungo ncuruzanyaga n'umwana w'umukobwa w'inshuti yanjye yitwaga Violeta abantu benshi baranze mvamo nza no kujya gukora nanone mu kabari nyine ubuzima nyine ugenda ucanga cyangwa ariko nyuma nza kugira boutique ndikorera ubuzima burakomeza wenda tutararega mu kabari gatoya abantu bakunze gufata abakobwa bakora mu kabari nk'abantu bicuruza maybe abantu bakora uburaya kubera iki abakobwa benshi bakunze kuba bakora akazi ko mu kabari bakunze gufatwa muri iriya kadire yo kuba ari nk'abantu bicuruza cyangwa se
bakoresha imibiri yabo kugira ngo babone amafaranga. None se blo ni gute bafata abakobwa karanakazi nuvango niba habaho abantu bigahotereri nise mbatanga diplome gute bazi ko abantu bagiye gukora uburayi na barerisi baho barerio nyine nashatse kukubwira ngo niba hari ishuri rya hotereri umuntu akiga guteka akiga gusavinga akiga gukora iki nuvango akazi nakazi hari umukobwa ugenda koko ari cyagiye gukora akavuga ati nushaka nuzirigumemba ninjye mbona umukiriya nzajya ngenda sawa ariko hari nundi utanakura ngo iki akakubwira ati ngiye fite akazi kanye ndabazi benshi twagiye dukorana kandi bageze ku kintu gishimishije ubu bakora no mu mahoteli akomeye ari n'abamama bashima Imana nu usaga baza mu kari bose wabiha ngo bameze nk'ikize harya ni igice babonjeho cyane n'udukeri two ku muhanda urakoze ariko buri umukobwa uza agaciro iwa akazi njyewe none uramutse unashe ukambwira ngo ndeka akazi nakubwira ngo ugendere byawe akazi ni akazi akazi nawe kuba turi kuvugana buri mu kazi nawe uyu munsi ni akazi byose ni akazi byose ni akazi icyo nzi cyo ni uko njye mu kabari nahakuye ibintu byinshi niho nize kugura igitanda niho nize kugura matera niho nize kwishyura inzu singire mu kirarane ngo buriya ugiye gushaka akazi ugashaka ubuvuga ngo nziyahembwa kuri 15 bose ukamubwira ati mpembwa kuri 15 akabimenya nyir'inzu ariko se wagize ngo nubwo museka abantu bakora uburayi rega nabo baravunika gute se ego nako ni akazi ariko zirene kwakira abagabo batanu batandukanye si ibyishimo baba bakuzanira se nawe bakaguha n'inote kuki wumva se ko ibintu byose barya bishimije wari uzi ko hari n'intoryi zirura ntibibaho ewewe niba umuntu aguhaye inote uzabye nta garaso ryo urewumve n'urutoryi rumwe bateka nabwira ngo bari abantu baravunika ego bashobora kubarara amajoro si ibyo ni akazi waryamye ku manwa nimugoroba ubonye abagabo niba ukoreye 100,000 mu ijoro rimwe cyangwa se 100,000 rene ijana koko tubwo ijana rikorera ba bandi nyambona ku mbuga nkoranyambaga bavuga gute nabari kuzaba baze bakora mantelifi bakavuga ngo ntago twigeze duteta ubuse navuga gutya naratese uzumva ako kantu naratese nurira indege nkajya Tanzania nkagaruka wenda ntari mu nzu yanjye none siyo misiyo nuvanga ikintu cy'ingenzi akazi bundi gashimisha n'akazi kawe buri nda yanjye nzisabira zarago umuntu aracuruje nta musoro ari butange sibyo ntabwo ari bwishyure ntabwo ari burangure bari abantu urumva wabwira gute ikintu bavunika kankubwira ikintu bavunika buriya ari amukobwa ubona ntagabaza umuntu bari buhura ava mu rugo atazi umuntu bari buhure nibita ubwomanzi urakoze yagera hano ukamubwira ati mfite 5 cyangwa se mfite 50 ashaka b'ijana bamba bariye batumva ko mbavugiye nabi none ariko hari igihe uri buhure n'umuntu ariko uzi ko bari abana bajya bahura n'ibibazo hari n'abantu babatereta badashaka kuryamana nabo akakubwira ati ngenda gukubita mpaka usohotse muri iyi shambure nkwishyure waje hano waje kugira ute hari abantu bakubitwa akamubwira ati ngenda gukubita mpaka ndagukubita kandi nafunguye n'imbwa zanjye n'usohoka wirukanka zirakurya ubwo rero ngo ubara ijoro n'uwariraye niba utarigeze urara ijoro byihorere wikwinjira mu kazi utakoze icyo nzi cyo nabo baravunika ntibavemo rero ntibavemo ahubwo barokoke bakarushaho kwiyongera ni ukubera iki akazi buriya akazi hari ukuntu umuntu ni nk'ikiyobyabwenge ibyo wakinyweye nubwo kikuzengereza ariko hari amasaha agera ukaba muzima nawe rero aba yumva ati ato unkubite n'ijana njye hariya ntwike njye kuri social media ntwike njye guhaha muri nakumati ariko ntago mujyana kuko ntawe uri akamera se ari gukora ku kazi ngo akwereke ko koroshye ni uko gakomeye ni akazi gakoroshye kuko umukarani yikorera imizigo akaba umucika akagwa akaba ubura umwikorera nabo ntiborohe mugabo ibi bintu ntabwo byoroshye cyane sasa rero hari ubutumwa runaka ufite uyu munsi hari mesaje wazaniye abakunzi bawe bagiye kubona muri sinema hari ababa kubona uyu munsi bakongera kubona uyu munsi urugo imigisha y'umuntu wahisemo gufata umwanzuro wo kubaka akagira umugabo akagira urugo akagira adrese nuwuhe mugisha kugira ngo dukumbuze n'abandi bakobwa bose biyumva ngo ngewe ngo niyo ntashaka ngo nzabaho ni ubuhe buryohe bw'urugo oya
umuntu uvuga ngo niyo atashaka yabaho aba yaramubuze ntazagira umuntu kubeshya uriya aba yarabuze umugabo anahagaze hano nabimubwira abafite trauma ahubwo umukobwa wese agira imyaka 15 afite indoto zo kuzakora ubukwe afite n'agasore kamwandikira oya n'ese nitwize primaire wigaga umwana kwandikira ugasubizanya tuzabana nzagukunda ukifika n'amazi ariko ubu ufite ibyo ariko umuntu uvuga gutyo no kuri bajye bambabarira ubu koko ari umuntu wanze urugo rwiza nuko yarubuze nuko warubuze ikindi kiza mu rugo ababiri iyo bari guhana ibitekerezo imanira nabasanga irabasanga ntazi bana zidakomanya amahembe ntiwumve ngo twarashyikiriye umugangisha wakuzana nkamusitaraho bikaba ngombwa ariko ikiza nuko koroherana koroherana pamenya ngo uyu ni umuntu nsanze afite imyaka 25 nanjye afite 23 fite ubuzima naciyemo nawe afite ubwo musanze bantu mudukurikiranye hari abashyamiranye mworoherane mworoherane n'ese hari ikindi yewe nini ndaya yihanganira umugabo amuri hejuru akamubwira ngo reka nitabe madamu niki gituma utihanganira umugabo muri muzabana imyaka yawe yose cyangwa se mukazatandukanwa n'urupfu byanga byemera koroherana tuvuze koroherana ndashaka ko tuvuga no kugira tunagisoreza kugira ngo twari kukuvuna hari saga imaze iminsi muri kino gihugu y'umuntu bita papa Charlene na mama Charlene mama Charlene ngire ngo sha munyarwanda udasenga cyangwa udakurikira iby'amadini azima mama Charlene bitoreye n'imvugo yagiye akoresha mu buryo busandukanye abwiriza abadamu ngo mugomba gufata abagabo abwiriza abantu ngo ubuhamya nyuze ngo umugabo yaramukubise ngo yaramutoteje ajya no mu rusengero n'imbere y'Imana ejo bundi umugabo we abaraje arasobanuye byose ko byagenze abantu baruva barasobanukirwa ku ruhande rwawe hari abantu bagiye babanenga bamwe ngo umugabo ngo nakwiye kuza kubivuga abandetse ko umugore we yamuvuze ku ruhande rwawe ese yenda ushobora kububaza cyangwa utabazi ariko byanga byemera hari igitekerezo aho ngo ushobora kuba wagira wanenga ndi umugore agiye harabeshye umugabo 100% ku mpamvu ze bwite natamya ngo nizihe umugabo araje arasobanuka uko byagenze twumva ko wa mugore yarabeshyaga 100% ku ruhande rwawe ibyo bintu wabarabyumvise mbere ko dukomeza wenda narabyumvise kandi na mama Charlene ndamuzi mama Charlene uramuzi byiza cyane yenda papa Charlene ntabwo azwi cyane bitewe nuko amenyekanyeje ubundi biturutse ku buryo runaka yajemo asobanura ikibazo cy'umudamu we bigatuma isi yose uyu munsi izi papa Charlene ngire ngo mu Rwanda buri umwe wese avuga ati mama Charlene papa Charlene ikibazo cyabo wabara cyumvisheho ngire ngo bikure nuko nyikubwiye aho ngaho wacyumva gute ni ikihe kintu abantu bakwiye kwigira ku mubano w'abari abantu biturutse kuri saga yabo ariko gataho ngaho uranenga nde urashima nde muri bari ababiri nta n'umwe nenga nta n'uwo nshima gute ari umugabo sibyo ajeje ubundi nyuma y'imyaka 10 acecetse nyuma y'imyaka 10 acecetse afite impamvu yacecetse ariko ku rundi ruhande mama Charlene nawe yagombaga kubwiriza iyobokamana akabwiriza ubutumwa bwiza no kurasi no kubwiriza ne no mama wakubwiriza ugataha rwose umugabo umukuramo inkweto utarubize ariko ni no muntu wakubwira ngo uzahindukire kangahe wikuye adahindukire ni ukuvuga ngo murebe ibyo mvuga ariko ntimwumve ibyo mvuga ntimurebe ibyo nkora mbese mama Charlene barebe ibyo avuga ibyo akora babyihuriye ariko gusa njye mama Charlene nibo nyumva ndakuzi njye hari n'ikintu kizankoreye arantu twateranye uhari ntaha naruhutse icarana n'umugabo wawe mwiyunge ubundi mukuru urugo rwanyu kuri social media niba mutanabanye ariko mwere kugira gute kwihise ikintu namugayeho kimwe niba ntari beshye nabonye kuri ubu ngubu uzi ko bajya gukuraho inkwano wenda utarazayakobwa ntagazubaka ngire ngo ibyo byigaragaye ejo bundi aho umugabo we abitangaje ariko mbere njye nari nzi ko uriya mugabo atabaho Jena nzwenda niba nariho hari muri iki gihugu cyangwa se yakoze andi makosa akomeye yarafunze akomeye cyangwa aranafunze ariko noneho ngawe yaravuze ati narakoye nubwo ntakoye menshi ni menshi ibihumbi 200 n'ubu baracyabikwa hatuvuge yenda akowe igihe bashakanye ngire ngo ni kera cyane cyo gihe impano y'ibihumbi 200 ni nka miliyoni kubu ngubu udakira miliyoni imwe ariko kuki se bona yatewe n'icyo kwihandagaza akavuga ko atigeze akobwa nuko arazi ko umugabo atabijyamo nse nkubeshye nuvuga ngo yari cyaravuga ati ukuntu nzi papa runaka ibi ntashobora kubijyamo naka
nta nibyo azita ubitewe n'akazi wenda akora n'iki kandi umugabo aranavuga ngo niba ari n'inkweto bari kunkura mu nge ntazo nari ngizite nazo nari mfite nazo nari mfite ese uzikora abagabo basinda nta nijana bajyanye mu kabari agahura na papa rubyoga akamubwira ati shangwe nusomeho baguhe ugataho hirima nuko papa we yasengiye umugabo umugore akavuga ati wandiye wariye brushete wagize ute kandi wena n'akamwe bamurumijeho ariko nta mafaranga yaragize ute yarafite ngo abasangire ubusa bitana ibisambo imana ibababarire niba mama sharire ne koko yari handagasha akabishyira umugabo we umugabo yemera ko yamukubise kwe yawe abagabo ubuse niba nawe nta gikomera agira abandi barakubitwa bakanakomereka cyo kora twamagana abagabo bakubita abagore wibeshye kere kutazi icyo government leta urakoze kuko umugabo ukubita umugore w'umuntu mwawe afite imyaka 20 amubwiza umuntu ukamubwira ati ibisimba ikunze byamunanira ubwo mugafata shwa ya nyuma ariko hari ikindi kintu kimwe bira bintu byo kuvuga ngo ndi mwiza mfite ikimero ngodeye neza mfite abana beza okay bira hari umumaro wabyo kubibwiriza mu rusengero ntabwo byubaka ubwiza bw'imbwa ntibuyibuza kurya amabyi no nonese ndabeshe kuri kunseka kandi ngo nubwiza bw'amenyo y'inka ngo niwe yabuza gusigara ku ibagiro urakoze cyane icyo nemera cyo uri mwiza warasenye uri mwiza ariko warase warasenye ahubwo uri mwiza urubatse yavuga ati ndi mwiza nkambonye ndubatse ngo nari keza wanaratwikaga ibyo ngibyo nta kintu nta mumaro bimaze ahubwo ngwino uvuga ati wenda nubwo nasenye ntegereje ko umutware wanjye azaza nagaruka muri social media kuko azi ko wasitambitsemo kara kuko azaza ntazanavuga ni bya bindi wakoraga babyumvishe rero twebwe dukora amakosa kuza ahangaha namwe mukadutunga amakamera tukivamo yesu ukuvuga wagira ngo tuba tuzi ko biri buheremo hano amubyeyi katwinumire njyewe ikintu namugiraho inama ira famiye narayikunze afite n'umugabo mwiza afite n'umugore we ni mwiza n'abana be ni beza ikintu cyantunguye umugabo nawe reka munenge wafata umuntu ufite akaguru sibyo katareshya n'akandi niko imana yamuremye niyo mpano wa mukobwa azi ubwenge sharirene ni impano imana yamwishyiriyemo waramubonye nuko asubiza ahubwo arusha simbizi urumva reka ndekeraho ariko wafata uramwana ukamwirukaho ufite ubwenge ibyo bintu nta mbago nta paleye oya nta mbago yarakubwiye ngo nta paleye yari afite muri make uramwana yirukaga gute ibyo bintu ni ibintu ngira ngo umugabo we yarabihakanye nyine turashaka kwimaje abantu batazisharire ne wenda bagende nani bayirebe uramwana yirukaga gute bivuga ngo yakambakamba sibyo cyangwa akururaga cyangwa agakurura wenda sinzi kubera ko ntago amaguru rumwe ntago rureshya n'urundi rugingo rwe rumwe ntago rureshya n'urundi inshuti yanjye ubikoze uri umugabo nta mutima wabugira Ntawutaniye na Satani. Mbese Satani yaba kurusha ubumuntu. Satani n'ubundi arusha ubumuntu abantu benshi. None se wagize ngo Satani ntareba abantu. Oya ntawe. Ntabwo araboshye bakamurusha. Nicyo rero twavuga icyo nzi cyo umugabo we nawe niba azi ko kakora asaba imbabazi avuga ko yanamukubise urushyi. Kuko kubera umujinya n'imyitwarire itari ihwitse. Aha. Icyo nzi cyo. Tubyihore. Akari ku wundi karahandurika. Urugo ni isi nyine umuntu wese afite uko azayibamo so ni byiza cyane ni ukuri tugushimire madamu Hakizimana na bosi urugo tumusuhuze bosi muraho neza mugubwe neza so abakunzi bawe bakumenyere muri sinema bagiye bakumenyera mu bikorwa bitandukanye uyu munsi nabo mwabagiye muri ubwo buzima n'umuntu agwerukaga kera cyangwa kubona gutyo atazi ko wakubiswe bigeze aho ngaho anyway nuko byari bimeze ariko hari uko wabayemo uyu munsi uku nguku abakunzi bawe abantu bagukunze umuntu ubaye tashida mu butumwa bwawe nabona ubuhamya bwawe wamubwira iki biturutse ku bikorwa runaka uri guteganya imbere icyo nababwira mukomeze mu nkunde ndahari mfite byinshi ndi kubategurira ndashaka no kuzakina filime y'ubuzima bwanjye ikaba ari true story atari ibyo kuvuga ngo wenda nayikina eba nkayihera hahandi
ikageza ubu ngubu bivuze ngo rero mbahishe byinshi ndabakunda hari benshi cyane bamfashije hari nk'abantu benshi bamfashije nkora mariage benshi bumvise ngo nyakora mariage baraza ko nakoze ubukwe bwiza cyane ariko abo bantu ndabakunda mbafite ku mutima Imana ibaho umugisha namwe ndabashimiye kuko uko biri kose umuntu yaje kugureba gukunze Namwe turabakunda mudukurikiye kuba bari muzi ndaba turabakunda kandi Imana ibagirire neza cyane umuntu abashaka nyine address zanyu uyu munsi yashaka kwifatanya namwe mu bikorwa bya sinema ashaka kwifatanya namwe mu bikorwa runaka yabageraho gute yababona gute Nge mfite nimero ya telefone niyo nabaha 0 7 2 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